Deba neza. Deba neza. Deba neza. Wakinze imbere nigeze. Nawe kuramo ndee. Se muri mu muri mikyo. Kuramo ndee. Uri nakintu kinyo. Urandunguruka. Urafata amasanyu kayerekereka ibintu bivuye amaso ibintu byubusa. Ubwo wamurikiye njya koga uri kunyumi. Uza abantu bakuvuga ni muzima. Umva. Nakintu nabonye ndakuri. Kuramo nange ndebe duturane tuzi. Gabanya joke man. Ya urandeba. Ntabwo nakubonye. Kuramo. Hakwimukogoro nange mfite amasiko kuri. Kuramo. Hey, lemon parangui. No. Hey, nongera nkure murebe yakuye imisi yako ndeba neza ndeba shandeba sindeba ndeba ndeba neza mvugiye mukonda kuyemye nongerane tuzira nsi nchakubona nawe ako uri mu bicyo kuramo uri mu senkure miti kuramo duturane tuzuranye nago duturane narije ndabanye nago kuramo mana ibintu rimo garuka hano garuka hano nago garutse nago bishuka ngiye undebe nge nago nakubona nzaje nca hano uvuga ati cyane koga ndakize narije kwiye kuramo uvuga nange nkuvuge na munza bibwira ngo munye par accident nago nabipanga ah ubwo nange niko ndi bukubwo ngengura rungurukana nka bipinga ugisha ukuri barabimbwi ugisha ukuri barabimbwi umuneza akavuga kuramo nange uva mubwire uva mubwire nange nago namubwire nese uretse gato uretse gato nge nago ndimiki wifatiye uretse gato nyine uretse gato waruje kwani kumupira ubizi intoki zafuze bibe ariko intoki zanyu sibyo ko bazoroshye iyo cyusharuka dayina numana uko mikize bakazarusenya n'ubwo kwawe ntuzangerere mu bukwe muzahagere humura na bugaje bica butarabo umuntu utangiye kuvuga ngo bamukoze kwikanza ari puderi kandi nawe twa turi kumwe duhagararanye bari bari kuvuga oya bivuge neza ni kumabuna cyangwa ni kintu waruze ho nanje ndabizi ya doctor yamukandi ntiyakwemera yamukunze yavuze ko ari babi yavuze kuri mushi Oya kwari babatakiteza ni wowe uza ku rutonde rwambe ngo rero wishubukwe nacu joyeze fiti chamurusha wende cyo kibuna ari kuvuga bakoze wone kunisele wayafatanye reba uyu ni umuntu yaha turashize noneho wakundana n'umuntu bavuga wagaragaza wagaragaza mu bakwe ukagaragaza muri bahande buzuza mushire sikuvuga ngo uzanye umuntu uzanye birabareba umuntu uri mu isandugu akanyanga mu mutaranda kapuro nsa misaki isandugu nyine imva baramuhambye niko shari kintu upfa namwe akintu dupfa ariko nawe ntabwo ugaragara nawe meze nk'umwijima lemon parangui ni yatumye we na kantu ngo abarase uyu mwana rawe do nsanze ari muri none umukundaga ndi umushari wawe nawe uri umushari wanjye nsa umugabo nyambakeneye akeneye umuntu muzi uzaparika hariya uzamubera uretse uzamubera ubushyuhe mu bukonje ubunyungu aramubera ubushyuhe cyangwa iki kintu umukuru bantu bagiraga ngo bagize bari kugira ngo bamuje hehe ndebe ibintu batari yafata ni nkuru cheri urarangira mama mbwe ukeneye umugabo urumva muzima urumva kubujya hano za mwese muri mu cyumba cyo mwijima mwese mukayamura murika amatara yabo hele muri karangu se samwe kambabaza none ni nzakubera umuco nzakubera umwisha eh ibyo bintu ntago bihuye niko sha Hari cyo mfana mwana tuzire? Ee. Busuri kuki na discipline bajye. Sinona ngo sinzi ikintu babaye. Abantu se nkwereke. Ee. Umuntu yadafite amafaranga banamuvugaga ibye bakoma kuvuga. Akagira ngo baramusuzuguye. Bana cyo gufata neza. Yes sir. Yes sir. Ee. Ya urumva nibwo katukiva muri misiyo. Niwe yamba kinne. Niyo, kandi kandi. Obusi, urangiye kuruhuka, subwo rero nshora kwita.
Yes, a fan. Copy that.